Banyarwanda, Banyarwandakazi, namwe nshuti z'u Rwanda, mwese abiteguye kujya mukurikira kandi mugatega amatwi ibiganiro bizajya binyuzwa kuri iyi chaîne ya YouTube yitwa Ukuri Dutinya. Ndabashuhuje kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Nje ubasuhuza ndi Kizihiza Jeworije kandi nkaba mbifuriza ikaze kuri iyi chaîne ya YouTube. Iyi chaîne rero njya kuyifungura naritegereje ndebe ibyabaye mbere mu gihe na nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, sanga Abanyarwanda dufite ukuri dutinya kandi naje kwitegereza nsanga uko kuri ariko konyine kuzatuma tubasha kubana neza nk'Abanyarwanda, tukiyunga tugasangira ubutegetsi kandi twese tukaryoherwa n'ibyiza by'igihugu cyacu. Kuri uyu munsi rero tariki ya 13 z'ukwezi kwa 12 mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri, nahisemo kubazanira imwe mu nkuru y'ukuri gutinywa cyangwa se ukuri dutinya. Uko kuri dutinya nta kundi ni ukwemera ko hari n'abandi bashoboye, cyangwa se mu Kinyarwanda cyiza ko na nyina wundi abyara umuhungu. Ntabatindiye rero, reka mbagezeho iyi audio yavuzwe na Rugema Kayumba akayisohorera ku radio ye yitwa Inda y'Ingoma. Hanyuma nimumara kuyumva ndagaruka mbabwira ukuri gutinywa cyangwa se ukuri Rugema yatinye n'ingaruka byamugizeho cyangwa se bikimugiraho. Rero abageragezaga kuzana ikintu cy'ibyo kurya, reinforcements n'ibindi, bagombaga gutwara inkomere. Rero inkomere zimwe banze kuzitwara i Kanombe, ahubwo bazijyana i Butare. Izi nkomere n'abandi bahageraga bagapfa, icyo bakoze bapanze kwirasa. Ibitero by'umwumvise byo muri Nyungwe, ntabwo ari ibya FLN nk'uko mwabonye byanditswe mu gihe, ndetse na za Rushyashya n'ahandi, ntabwo byari ibitero bya FLN, byari ibitero by'ingabo za Special Forces bagabye ku birindiro bya Special Forces. Bariya bantu aho mwabonye bishe bose ni ingabo zo muri Necroplasie, aha abazimu bayobora abazima. Nk'uko mubyiyumviye rero, umuvandimwe Rugema Kayumba aragira ati ibitero mwumvishije ntabwo ari ibya FLN, ahubwo ni iby'ingabo z'u Rwanda zigabyeho ibitero. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nagira ngo mbamenyeshe ko amakuru yizewe ari uko Rugema Kayumba uyu akimara kumva ko FLN zagabye igitero mu Bweyeye, yahise agira indwara ikomeye cyane y'umutima yatumye umuvuduko w'amaraso wirukanka usiga uw'imodoka zimwe zo mu masiganwa ziba zifite umuvuduko urenze ibirometero 200 ku isaha. Uku kuvuduka k'umutima kwa Kayumba Rugema rero kukaba kwaratewe no gutinya ukuri, atinya kwemera ko na nyina wundi abyara umuhungu, atinya kwemera ko na FLN ishoboye, bituma agira icyo kibazo cyari kigiye no kumuhitanira ubuzima. Akimara gutinya ukuri rero yashakishije ukuntu yarwanisha ikinyoma ngo atsinde ukuri, ariko birangira bimupfanya ubusa, kuko akimara gusohora iyi audio ku radio ye Inda y'Ingoma, n'ubundi ntibyatumye yoroherwa n'ikirwara cy'umutima cyahise kimufata, ahubwo yakomeje kumererwa nabi bituma arushaho gushakisha ibinyoma acisha kuri ya radio ye yitwa Inda y'Ingoma, ndetse n'abamwegereye bakaba batangaza ko yashatse uburyo ki yagarura ijambo ryanyereye rikamucika rivuga ngo inkomere zajyanwe i Butare zigira inama yo kwirasaho. Banyarwanda, Banyarwandakazi, gutinya ukuri bizadukoresha amahano, aho nababwira nti nimutinyuke ukuri niko kuzatubatura. Mwere gutinya kumva ko FLN hari icyo yakoze, ahubwo mutinye uwababwira yuko FLN cyangwa se undi wese ntacyo azakora uretse we ku giti cye n'agatsiko ke
yaba yihitiyemo. Nitureke gutinya ukuri, tutazaba nka Kayumba Rugema watinya ukuri bikamuviramo kurwara umutima, kandi turushaho no kumusengera ngo yoroherwe cyangwa se akire, kandi areke gukira umutima ngo agumane gutinya ukuri, ahubwo akire uwo mutima wamufashe bitewe no gutinya ukuri, ndetse anatinya ukuri ejo umutima utazavaho umuhitana igihe yaba yumvishije ukuri kurenza uko yumvishije uriya munsi yagwaga muri koma, ahaviriye muri koma akaza gusohora ibinyoma kuri radio ye Inda y'Ingoma. Ibi kandi ubu mbibabwira n'abamenyeshaga ko kubera gutinya ukuri uyu Kayumba Rugema aticaye, ahubwo arimo gukomeza kurushaho kubiba urujijo mu mpunzi ziri hanze, aho azibwira yuko uzabacyura ari Generali Kayumba Nyamwasa. Banyarwanda, Banyarwandakazi, uzabacyura numwe umunyakuri rukumbi FLN. Nimuyoboke FLN, nimutinyuke ukuri, nimukire iyo ndwara yo gutinya ukuri, mugane FLN hanyuma ize idukure kuri iyi ngoyi, tuboshwe n'agatsiko ka FPR gato kigize ba mafia cyangwa se abadokiteri b'urupfu. Sinarangiza ntifurije abantu mwese mudukurikira gukanguka mugatinyuka ukuri, ndetse mukamagana n'ababaswe no kugutinya, namwe bashaka kukubatinyisha bashaka kubaroha mu byago nk'ibyo bagwamo. Nabahaye urugero rwa Kayumba warwaye umutima, namwe rero ndabifuriza kutagira ibyago byo kurwara umutima bitewe n'ukuri, ahubwo nimubohore imitima yanyu mwakire ukuri mukuyoboke, kuko niko kuzatubatura. Aya makuru rero n'andi menshi yibanda kukuri, gutinywa kukuri dutinya, mwagejejweho n'umuhungu wanyu Jeworoshi Kizihiza, kandi nkaba mbifuriza amahoro y'Imana, ndetse mbasaba nti namwe aho muzi hari ukuri gutinywa, mujye mundya kara dukore ubucukumbuzi turebe abagutinya n'ingaruka zabagizeho, ndetse tufatanyiriza hamwe no kubagira inama kugira ngo batinyuke ukuri batazabura ubuzima kubera yuko babaswe n'ubwoba bwo gutinya ukuri. Ndabashimiye rero, mugira amahoro y'Imana.